Make we mwabikora mwabyumvikanyeho? Twabikora twabyumvikanyeho. Muri make we boyfriend wawe uzuza mu gihe mukundana? Nabikora twuzuzanya neza. Uramufite se? Ndamufite. Muri make we boyfriend wawe kuba ari boyfriend wawe, kuba wamuha iyo title, bivuze ko mwazajya mukora sex nyine. Ngombwa ngo kuba dukundana ngo ngigire. Namuha nareba Imana. Igo wamuha wowe uba wumva uramufite se? Ndamufite. Aho ari hose amenye ko buri cyumweru? Yego. Buri Buri cyumweru. Afite ituza nta muti? Afite byose, ariko se wowe wabaye ute? None se uwo mutipe ufite ituza kuba muri relationship ntibivuze ko azajya umuha wagwan, uzajya mukora sex? Twayikora ariko bitari cyane. Ayikora bitari cyane? Nko mu kwezi kangahe? Ugomba kumutamo wenda nka gatatu. Ugomba kumutamo nka gatatu? Cyane. Gatatu mu kwezi? Mm. Kandi ako ni gake. Kuri njye ni kenshi kuko ntabwo abikunda. Aba bana mudabagije. Kuba namuteteze. Muri make nta n'ibyo urakora? Ntabyo nari nakora abantu. Yego. Muri make boyfriend yowe bogari, yowe bogari ani bogari muri ya gahunda yacu yo kumenyekanisha intara. Bro, nigereye kuri set hano, ndi kuri gare ya Kayonza FC, aho ngiye kuganira cyane cyane n'ababebi, abadada, babaza ati ese ikibazo ni kimwe: uwo wita chéri wawe cyangwa uwo ukunda nyine chéri wawe muri abacopine, ni ngombwa ko muri relation yanyu mwakora icyitwa sex, nako mwaryamana nyine, mwahuza ibitsina muri make? Ni ngombwa ko your love, your boyfriend, ko mu gihe cya relation ari ngombwa ko mwakora sex nyine, mwahuza imibiri? Reka tujye kuri iyo topic ku mihanda, abemera mbabaze. Power power, bogari bizaza. Subscribe kugira ngo tubane. Boom for bog. Yewe yewe yewe, bogari, kumenyekanisha intera bisemura n'abakobwa. Wewe cameraman ariko berekana, musemura n'abakobwa. Witwa nde? Call me Aisha. Inde? Call me Aisha. Call me Aisha. Wowe? Nitwa Aline. Inde? Aline. Aline bimongaza ariko. Aline w'Imongazi. Aline. Aline w'Imongazi. Aisha. Yo. Noneho topic sinayikubwiye se? Ya. Kanyisubiremo. Ufite boyfriend? Cyane. Ufite imyaka ingahe, Aisha we? Nta kibazo, ko mbireke, urumva ya ufite boyfriend? Cyane. Yitwa nde? Ah, si ni ngombwa kumuvuga. Ntabwo ari ngombwa kumuvuga. Zamura ijwi. None se Aisha, boyfriend wawe mu gihe cy'urukundo ni ngombwa ko kugira ngo byongere urukundo ni ngombwa ko mukorana sex? Oya, ari ngombwa. Ntabwo ari ngombwa? Cyane. Ku buryo mpaka munatandukanye, ni kuvuga période yose muri kumwe? Sha, ntabwo ari ngombwa pe. Ntabwo byavamo. Ntabwo byavamo? Mm. Muri make nta n'ibyo urakora? Ntabyo nari nakora abantu. Yego. Muri make boyfriend wawe ntabwo bivuze ko mwazajya mukora sex kuba mukundana? Ariko byaterwa da. Byaterwa gute? Nuko mwamumeranye. Nk'uko mwamumeranye. Uwo muri kumwe muzayikora? Oya, ntabwo nabikora. Arabibona Aline we ndahamya ko ari bube opposé wawe. Ari we bimeze bite? Sha, nyine ni sawa. Ambwira, wowe noneho se boyfriend wawe we mu gihe cyo mukundana mwakora sex kugira ngo urukundo rwiyongere? Ariko ubundi buriya njye ukuntu mba mbyumva, mba numva ubundi kugira ngo mukore sex atari ukugomba ngo nyine murakundana kugira ngo urukundo rukomere. Genda bite? Bigenda bite? Nuko nyine mwese muba mwiyumvanyemo yuko nyine mwakora izo sex. Ntacyo we mwabikora mwabyumvikanyeho? Twabikora twabyumvikanyeho. Muri make we boyfriend wawe uzuza mu gihe mukundana? Nabikora twuzuzanya neza. Uramufite se? Ndamufite. Muri make we boyfriend wawe kuba ari boyfriend wawe, kuba wamuha iyo title, bivuze ko mwazajya mukora sex nyine? Ariko nanone yaba ashatse kukumenyera, hari aho wagera ukigarura tu. Muri make wowe igisubizo ni yego? Ni yego. Fofo, reka dukomezanye. Yowe boga we, subscribe hasi bizaza. Fofofofo muri ya topic yacu yo kubaza inkumi ati se kuba umutipe mukundana ni ngombwa ko mukora wagwan? Ye wowe ubyumva ute? Kuba ufite boyfriend, uramufite? Yego. Witwa nde? Amina. Amina. Ah, uri umusilamu? Yeah. Sinakoresha abasilamu gusa. Amina. Ni ngombwa ko boyfriend wawe, urumva, kuba mukundana muri relationship mukorana sex? Yeah. Hmm? Yes, pfa kuba nyine dukundana ta. Eh? Turakundana. Of course nyine twabikora ta. Yigo. Yes. Si ngombwa ngo kuba dukundana ngo ngigire. Namuha nareba Imana. Igo. Wamuha. Wowe uba wumva uramufite se? Ndamufite. Aho ari hose amenye ko buri cyumweru. Yego. Buri cyumweru. Sure. Yeah. Yego. We kuba boyfriend mukundana bivuze ko n'uwawe uramukunda, uba ugomba kumuha. Cyane. None se buri mu boyfriend ugize uzajya umuha uzabivamo? Oya. Ese uri serieux ko muzagumana? Tuzagumana pe. Yego. Gusa ntawamenya. Abahungu barahari, ugomba gufata undi nyine byanze. Ese ukunda umuhungu umeze ute? Nkunda umuhungu uri type yanjye. Iyo type nyine. Type nyine. Wingora ariko. Ni ibyo. Ibyo ngibyo. W'igikara, w'inzobe? Njyewe nkunda umuhungu w'inzobe. Muremure, mugufi? Muremure pe. Wabasha kuguterura? Cyane. Mu biki? Mu biki? Wenda twasohotse. Nawe Wasinze yaguheka. Cyane rwose, nawe urabyumva. Ya, wowe nyine muri make kuba ufite boyfriend bivuze ko mugomba kubikora. Niyo principle yawe. Wowe witwa nde wowe? Nitwa Vumira Eva. Inde? Eva. Usa nka Eva se? Cyane. Mwereka. Nicyo utabona se? Biyereka. Umva kamera zoominga. Epfo. Ngo Eva, Eva. Eva, Eva. Gusa 4. Usa nka Eva. Cyane. Eva. Ufite boyfriend? Cyane. W'ibogari. W'ibogari. 4. Uzi ko nitwa Bogari se? Oh, yes. Ntabwo wabinkora. Boyfriend wareba munshushanyiriza. Umuhungu muremure w'ibogari nyine ufite ituza, ndetse n'umutima. Afite n'umutima, afite ituza nta mutima se. Oya. Afite umutima nta tuza. Ituza bundi cyane cyane. Muri make afite ituza nta mutima. Afite byose ariko se wowe ubaye ute? None se uwo mutipe ufite ituza kuba muri relationship ntibivuze ko azajya umuha wagwan, uzajya mukora sex? Twayikora ariko bitari cyane. Twayikora bitari cyane. Nko mu kwezi kangahe? Ugomba kumutamo wenda nka gatatu. Ugomba kumutamo nka gatatu. Cyane. Gatatu mu kwezi. Kandi ako ni gake. Kuri njye ni kenshi kuko ntabwo abikunda. Aba bana mudabagije. Kuba namutetesheje nyine. Eva ariko uramuzi nawe. Eva. No mu bitabo arazwi muri Bible. Adamu ubwo ngubwo aremeze neza. Nawe urabyumva cyane. Eva nyine nawe muri make ni yego ariko bitari cyane. Yego ariko bitari cyane. Ntabwo wemeranye na bamwe bavuga ngo nidushakana. Ndetse n'ubundi ko mba ntari isugi. Nta mpamvu yo Uri iki? Nyine ntabwo Niba utari isugi uri iki? Ntabwo ndi isugi kuko iwacu ntabwo baroga. Iwanyu ntabwo baroga. Uba warabikemuye. Ni gake nyine. Ariko nasanze biriya bintu biryoha. Gira ruguru. Ngo Eva ibintu uri kunkorera. Wakurikije umwe wo mu bitabo. Cyane. Yego. Oya, ni gake pe. Biryoha nk'ibihe biryo? Nk'itunda. Yego. Asiko biryoha nk'itunda. Warabifirinze. Wabikoze ufite imyaka ingahe? 19. 19. Reka ndeke kukwinjirira ariko wowe igisubizo ni uko kuba ufite boyfriend nka Eva none n'ukuntu wumvisha aritunda bigomba gukomeza. Cyane nyine to. Bamwita nde? Tuza Amina. Eva. Biza za. Poa poa poa. Ciao.